Yo, nta gutinda, nuko dutangiye filime yacu ku gasobanuyefilms.com. Kubera izi agaciro bifite, yabujije abaturage kubitema. Gutema iki giti mu Buhinde ni icyaha gihanwa n'amategeko. இந்த கட்டைக்கு ஒரு பேர். Ibi biti bifite agaciro ku buryo babifata nk'aho ari zahabu imera ku butaka cyangwa se yera hejuru y'ubutaka. Urumva agaciro? Ubundi zahabu ni ibuye rigira agaciro ariko riba riri munsi y'ubutaka. Nabyo ntabwo byemewe gupfa gucukura amabuye y'agaciro, abizi ni leta ibikora ibyo ngibyo. Sasa ibi biti nabyo bifite agaciro gahambaye kenda kumera nk'aka zahabu, ku buryo bino biti babyita ngo ni zahabu ariko yo imera hejuru y'ubutaka. Hano hari undi mukarani wamubonye, aravuga ati: "Nsezeye akazi, ngiye gukurikira uno mugabo kubera imyitwarire mubonanye, nzareba amaherezo ye gusa. Nakira nzakira, nabimbwa nanjye nzahiba." Ni umusore w'umukene, dore ahantu yirarira, ariko aga confidence. Umva, narabishyuye, mungujije amafaranga. ரெட்டப்பா வருமா. Ariko ni muri gushaka kwishyura. Umusore aryamye yumvisha hari uwaje kwishyuza mama we. Hano hari uwaje kwishyuza mama we. Buri gihe urabyimura ngo ukwezi gutaha nibwo uzanyishyura, nibwo uzanyishyura. ஒரு பொழப்பா? வெக்கமா இல்ல உங்களுக்கு? எத்தனை தடவை சொன்னாலும் உங்களுக்கு ஊர Umva, uri kudutwishyuza uduteza abantu, igiturage cyose kiri kutwumva ko watugurije. கேட்கணும்னு தான் கத்துறேன். N'ubundi ndi gusakuza ngo byo bose babyumve, mugire isoni mwishyure. Gute muguza nimwishyure? இல்லைன்னா என்ன? Umugabo yaje kwishyuza mama w'umusore, abateza abantu. கால் இருக்குல்ல? Dore ukuntu abyuka borosa, nta n'ayo kugura uburoso afite. வாங்குற Ni ukuboroshesha umunyu. பேசுற வேலையை விட்டு ரெண்டு Umva, abantu bose bamenye ko muri abambuzi. Ufite umusore w'umuhungu udakora, bamwirukanye no ku kazi. அப்பா சொல்றது நெசமாடா? Mbwira mwana wa, bakwirukanye ku kazi? பார்த்து இல்லையா? Bakwirukanye ku kazi, kumbe niwe uba wirukanye. டேய், உன்னதான்டா கேக்க. Ndakubaza. Ajya muri toilette, toilette kandi aba yahasize hashyize ipisi y'ibure y'urumogi, akahita abanza akayinywera muri toilette, yibanira na nyina. யாருன்னு நினைச்சு Umva, njye nimutanyishyura karitsiye yose nzakomeza nyibateze. Umusore yahise aza kugurisha inka y'iwabo kugira ngo bishyure ideni. Ni umukene ariko umubonye. ஆயிரம் வட்டி 3600. 3003 by'inyungu, ubwo ni 6000 bari bafashe karamberi. கணக்கு சரியா போச்சு புஷ்பா. Ewana, muranyishyuye. சரியாயிடுச்சு. Umva se, ko tukwishyuye twebwe ukaba utaratwishyura? Yaje kwishyura wa muntu ejo wabateje abantu. நான் உன்கிட்ட கடன் வாங்கிட்டேன்னு ஊகல. Ejo waduteje igiturage cyose ukibwira ko twakwambuye, none ndakwishyuye, sibyo? எங்கடா தெரியும்? Rero bwira igiturage cyose ko twakwishyuye nk'uko wabaduteye. Ni nibyo koko, buriya umuntu hari igihe ushobora gutinda kumwishyura akagenda akaguteza abantu bose, akavuga ngo waramwambuye, ariko wazamwishyura kuko ntafate umwanya ngo yongere ajye kuzenguruka muri ba bantu yaguteje avuge ngo noneho wamwishyuye. Uwo muntu uba ugomba kumwambura mpaka abanje akavuga ko ugiye kumwishyura. Nimba yaraguteje abantu. Sasa uyu musore yaraje yishyura ikigoryi: "Ejo waduteje igiturage cyose ngo twarakwambuye, noneho zenguruka mu bantu bose wabwiye Pushpa துட்டை கொடுத்துட்டான். ko twakwambuye, unababwire ko twakwishyuye." Mva muzehe. Ration கார்டுல அவ்வளவு பேர் இருந்தா Ubwiye urugo rumwe, அவங்களுக்கு kandi ejo wagira ngo isoko ryari ryateranye, hari abantu amajana. இப்ப என்ன பண்ண சொல்ற? அச்சானே. Umva. நேத்து கடையில யாயா இருந்தா? Bose urazenguruka. 120 பேர். Hari abantu bagera ku 120. Chalapathi. Sharapati. Muniyamma. Munemana, iyo ni imiryango yose ugomba kuzenguruka uyibwira ko twakwishyuye nk'uko babwiye ngo twarakwambuye. Wa kigoryi, tuzenguruke ugende ubwire abantu waduteje ngo twarakwambuye, urugo ku rundi. Umva, kondoro kupa, Pushipa yanyishyuye ideni ryose yarandimye. Tujye no ku rundi rugo, abo waduteje bose ngo twarakwambuye. Umva mbabwire, ideni Pushipa yarinyishyuye. Tugende ubwire n'abandi waduteje ngo twarakwambuye. Yakameje, ntabwo tuzongera gupfa kwiba ibiti. Ariko hari umusore uvuze ati: "Nyamara njye ibiti nakomeza nkabibibira nkanabigezaho mushaka." சரக்கு எடுத்து வச்சுக்கிட்டு நம்ம கிட்டயே Ni wa musore wadukuyemo 50,000. லட்சம் கட்டையை கடத்தினதுக்கு இல்லைண்ணா, உங்க மூணு பேரையும் ஜெயிலுக்கு போகாம காப்பா. Biriya 50,000 rega ntabwo byari byo kuba nahishe iriya modoka, byari iby'uko nanze no kubavuga kuri polisi ngo ntabwo birenze. காட்டை விட்டு கட்டை நவுத்துற ஆம்பளை இருந்தா முன்னாடி வா. Tubwire, hari ukuntu biriya biti wajya ubikura mu ishyamba ukabizana polisi nigufata? கட்டுறதுக்கு ஆம்பளை எல்லாம் தேவையில்ல, ஒரு பிளான். Umva, njyewe mfite ibitekerezo by'ukuntu biriya biti twajya tubikura mu ishyamba polisi ntinamenye ko byahavuye. மேல தர்பூசணியும் போடலாம் வச்சுட்டு போறாங்க. காய் தூக்குனா கட்டையை கண்டுபிடிச்சு. Ufashe ibiti ukabyiba, hejuru ugashyiraho watermelon n'inyanya. Twishe yaraje adusaba 500,000 kuri toni, noneho uri kudusaba toni kuri miliyoni. என்ன அவன் தெரியுமா? Ahita arenza akaguru ku kandi. நான் கூட 50 லட்சம் கேட்கல. N'ubundi nanjye naje hano mvuga ni ndabaka 500,000, aba aribyo muzajya muduha kuri buri toni, kuko mwaduhaga 250. இங்க வா. Ariko mbonye ukuntu mwishe uno muntu, Adigane. nahise mbona ko kano kazi dukora kabamo risque, hashobora no kuba umuntu yabipfiramo azira amafaranga ye nica nikize. None ntabwo nyibatse 500 gusa. Niyo mpamvu nyuma y'uko mbonye ukuntu mwica abantu, kano kazi karimo risque, munkure kuri 500 nari njeje kubasaba, muhite mumpa miliyoni. கோடி Hey! கட்டி.